uzatwara ikamyo yindi ifite ikinyuma n'ikibe kuko data yakuzamura. Komera Imana amashyi. Koza Imana yabwiye ngo ihaye abantu ikurindira abana bawe gukubitwa n'inkoni. Amagambo y'Imana ntabwo yaje, amagambo y'Imana ntabwo uyu munsi Imana yabwiye ko birarangiye. Imana rero ibahe umugisha mwinshi cyane. Imana ibahe iki? Imana ibahe iki? Imbaraga n'amavuta no kwaguka, kandi Imana ibahe n'amafaranga. Imana izabijyanire mu ijuru. Komera Imana bakigisha. Ishawuwiteka iramugenze ngo ahantu hari Imana. Kuva ahantu hari Imana abyemere cyangwa ntibabyemera ahantu hari Imana, abyumva cyangwa ntibabyumva ahantu hari Imana. Imana yacu niza ntabwo izaceceka. Abana b'abantu bashobora guceceka, ariko ndatangaza ko Yesu yabwiye ngo ntabwo azaceceka, kuko Imana yacu iri aha hantu. Imana yacu irashoboye, Imana yacu irakora, na nyuma ya se irakora. Ubyumva cyangwa ubyemere, na nyuma ya se Imana ivugana nanjye irambwira ngo mbabwire ngo Yesu arahari. Iyaba warubizi, iyaba wabimenya, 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 iyaba
iguhaye iki? Amavuta. Kandi Yesu arambwiye ngo Imana yakuye umurimo. Imana irangije irambwira ngo iguhaye radiyo yo kuvuga. Irangije irambwira ngo iguhaye igiterane ugomba kubwiriza hano ntabwo ikomeye Imana amashyi. Imana avuga ngo Imana iguhaye igiterane harimo abazungu. Ntiwumve ibyo mvuga cyane. Icyo yavuze yarakivuze. Icyo yanditse yaracyanditse. Icyo Imana yavuze kizasohoka. Ubwo wagira mu makuba Imana izagisohora. Imana yaravuze ko uzayobora uzayobora. Imana yaravuze ko uzajya muri Amerika uzajya. Imana yavuze ko izaguha imodoka izayiguha. Imana yaravuze ko yaguye umurimo. Imana irabagura mu izina rya Yesu. Uzayobora mu izina rya Yesu. Reka mutangarize abavuze muzapfa ntabwo uzapfa mu izina rya Yesu. Abavuze muzakorwa n'isoni ntabwo uzakorwa n'isoni. Abavuze muzangara ntabwo uzangara. Abavuze muzakura biyona ndatangaza ko mutazayikuramo. Abavuze mukoza we muzapfa ntabwo muzapfa mu izina rya Yesu. Ndagutangariza vuga abantu hari Imana n'ubwo imbaraga z'Imana kuko ari Yesu wabimbwiye. Niba ari Yesu wabikubwiye abantu bizeye ko bigiye gusohora natera rimwe. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye niyariwe n'uburima n'ubuzukira akagumbu za ngabo zanjye zikomeye nabateje kandi muzarya muhage muhimbaze izina ry'Uwiteka Imana yanyu kuko yabakoreye ibitangaza kandi ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Muzamenya yuko ndi
mu Bisiraheli, kandi yuko ari jye Uwiteka Imana yanyu, nta yindi ibaho. Ni ukuri ubwoko bwanjye ntibuzongera gukorwa n'isoni ukundi. Amen. Imana amashyi. Imana yabwiye Imana izabashumbusha iby'inzige zariye na kavuga. Irangiza irabwira ngo ubwoko bw'Imana hari igihe isoni zigize kubakora, ariko Imana yabwiye ngo ntabwo isoni zizongera kubakora. Tobera Imana amashyi. Irangiza irabwira ngo muzarya muhage, mugiye kurya muhage. Irangiza irabwira ngo hari abantu bari barakozwe n'isoni, ariko ndagutangariza no kuba udafite akazi wari warakozwe n'isoni, no kuba udafite umugabo wari warakozwe n'isoni, no kuba warabuze urubyaro wari warakozwe n'isoni, no kuba wari wabuze ayo kwishyura inzu wari warakozwe n'isoni, no kuba urwaye wari warakozwe n'isoni, ariko Imana yabwiye ngo ntabwo isoni zizongera kubakora. Wakomeye Imana amashyi. Reka mutangarize, nyamara igihe cyarageze isoni ziramukora, abantu barakuvuga, abantu bagufataho ijambo, ariko nje kukubwira ngo Imana yakuntumye ngo mubwira uzarya uhange, ntabwo isoni zizongera kugukora. Wajya kubura yo kwishyura inzu, ariko ntabwo isoni zizongera kugukora. Reka mubwire igihe ubukwe bwawe bwapfuye, ariko natarabwiye ngo ntabwo isoni zizongera kugukora, kuko uri ubwoko bw'Imana. Imana yabwiye ngo uri ubwoko bwawe. Ntabwo wakomera Imana amashyi. Abantu bumva ko isoni zari zarabakoze, Imana ikambwira ngo ntabwo isoni zongera kubakora. Hari abantu bavuze ngo uzakorwa n'isoni, ariko ndatangaza ko isoni zitari kubakora. Wabyizera yuko Imana yavuganye nanjye ngo ntabwo isoni zizongera kugukora. Reka mutangarize, ubukwe bwawe bwarapfuye, ariko Imana yabwiye ngo bigiye kongera byemere. Imana ije kugushumbusha. Imana igushumbusha. Imana igushumbushe kandi igushumbushe. Imana izagushumbusha. Komera Imana amashyi. Baracuruje ndahomba, ariko Imana izashumbusha. Birashoboka ko wagurishije ikibanza cyawe, ariko Uwiteka yaravuze ngo agiye kugushumbusha, aguha inzu cyangwa akugirire neza. Abantu bumva ko Imana igiye kubashumbusha, muzamure ikiganza. Wari ufite akazi none ntabwo ufite, Imana igiye kuguha akazi. Iragize igushumbusha iguha akazi keza. Wari waracuruje urahomba, ariko Imana igiye kugushumbusha. Reka mubwira ko Imana ije gushumbusha abantu. Abantu bazibaza muri ikiganza Imana ibashumbusha. Ugiye gutwara ikamyo yuzuye, komera Imana amashyi. Navuze wabyumvise, ugiye gutwara ikamyo yuzuye imbere n'inyuma, komera Imana. Ugenda muri Kenya, komera Imana amashyi. Komera Imana amashyi. Reka bivuge cyane kugira ngo uzatwara ikamyo yindi ifite ikinyuma n'ikibe, kuko data yakuzamura. Komera Imana amashyi. Ibyo abantu bajya bamenya ko Imana ishobora byose. Umva mubwire, Imana nkorera iguhaye amafaranga menshi. Komera cyane Imana. Imana yabwiye ibyuma bye. Komera Imana. Aho uraza kuririmba bigende mu mahanga. Komera Imana. Komera Imana. Komera Imana. Uzi ibintu Imana yarayibwiye. Yabwiye ngo babwire ngo indogobe zari zaravuze, Imana izanye indogobe za. Komera Imana amashyi. Ubundi rero Imana ivuze iba yavuze, kandi abana b'abantu
abazungu. Imana yambwiye mugiye kujya utwara imodoka yawe. Komera Imana. Ndakwimura aha. Ndakwimura aha. Ndakwimura aha. Ndakwimura aha. Ndakwimura aha. Wimura aha. Ndakwimuye izina rya Imana wowe. Uvuye aha bimwe bisenge. Ndakwimura. Ndakwimura. Niko bavuga Komera Imana. Ndakwimura. Ndakwimura. Umukozi w'Imana. Ndakwimura Imana yawe. Komera Imana. Amagambo y'Imana ntabwo yawe. Amagambo y'Imana ntabwo. Uyu munsi Imana yabwiye ko birarangiye. Wemera ko ari ubukode burangi. Wemera ko ari ubusimate burangi. Wemera ko ari uburwayi burangi. Wemera ko ari inzara irangi. Uyu munsi yabwiye ko birarangiye. Hari ibyakurwanyaga birarangiye. Abantu bumva ko bihagenda akabu. Kuko Data yabwiye ko birarangiye. Uyu munsi hari amatelefoni manini amafaranga. Ukomere Imana. Ndabona ibihe biri kwegereza. Ndabona umukunzi ari bugufi. Ndabona ibihe biri kwegereza. Umukunzi ari bugufi. Ndabona ibihe biri kwegereza. Ndabona umukunzi ari bugufi. Ndabona ibihe biri kwegereza. Ndabona umukunzi ari bugufi. Imana rero bari ki umugisha. Sobera mu kwacha kugera ku 19 wowe ntabwo wakumva nibazamura imbere y'abanyamahanga. Imana nibazamure mu karitsiye. Imana nibazamure mu mudugudu. Imana nibazamure mu kazi kanyu. Imana irabazamuye. Data yasikire gota. Imbaraga z'Imana nibo ndazumva. Nimwakira amavuta y'Imana. Nimwakira uburinzi bw'Imana. Nimwakira ubudahangarwa bw'Imana. Nimwakira Imana mwari mwarabuze. Nimwakira umwuka wera. Umwuka w'Imana n'abagenzi. Kubara 23 umurongo wa 19. Imana si umuntu ngo ibeshye, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no gukora ntizabikora, ibyavuye mu kanwa kayo no gusa ntizabisohoza. Dore nategetswe kubahesha umugisha, nawe yawubahaye simbasha kubakura. Amen. Amen. Komera Imana amazi. Nategetswe kubahesha umugisha, nawe yawubahaye. Mwakira umugisha w'Imana. Mana ya Abrahamu, Mana ya Mose, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo. Uri Imana igira neza. Uri rubasha witwa Alpha na Omega. Ni wowe cyanjye nawe ukubanjirije. Nawe uzabere kubiteka Imana. Uri igiti ndazamara kuri sandi itaruka. Ndaguhamagaye bana bawe ndabasengeye. Basabiye imbaraga zawe. Basabiye ubudahangarwa bwawe. Basabiye igitinyiro cyawe iteka Imana. Reka ubahuze n'abantu ukora mu izina rya Yesu. Abadafite akazi baha akazi. Abambaye ubusa bambike mu izina rya Yesu. Abaciye bugufi bazamure. Ukuri Imana ishobora byose. Uri umwami wawe Data. Ndasengera iri teraniro. Mana ndakumanuka z'imodoka. Ndakumira indwara ya coronavirus. Ndakumira indwara z'ibyorezo. Ndakumira imbaraga zose z'ababangamira. Izina rya Yesu. Ndahamagaye. Bana bawe ndabasengera Imana. Reka bakubone nk'Imana ikomeye. Dore bivanze mu byawe. Nabujya bivanze mu byabo. Abadafite urubyaro ubahe. Ababuze akazi babuze akazi. Ongera ubasabure mu izina rya Yesu. Umushumba ndamusengeye. Ushyize mu biganza byawe. Ushyize muri sorasi yawe. Ndamugereka mu mavuta. Abashaka kumurwanya Mana ubimire. Mu izina rya Yesu. Byashaka kumukangura.